akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima riga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Bavandimwe badukurikiye tubahaye ikaze mu biganiro by'abagorozi. Ni ibiganiro bya Bibiliya bikunze kwibanda mu mashami atandukanye, byaba iby'umuryango, ubuzima, ubuhanuzi, ubukristo ndetse n'uburezi, inama zijyanye n'ubuzima. Mukunze kubikurikira kuri YouTube kuri channel y'ivugurura n'ubugorozi, ndetse ushobora no kubisanga kuri website wa@reformationvoice.org. Uyu munsi rero tukaba twabateguriye insanganyamatsiko turi buze kubabwira mu mwanya. Njyewe uyoboye ibi biganiro, amazina ni Kayihura Labani. Tukaba turi kumwe n'abatumirwa bagenzi bacu b'ababwirizabutumwa b'abagorozi dufatanije kugira ngo tuze kubaganirira uyu munsi. Reka bibwire abateze amatwi kandi bakurikiye iki kiganiro. Mpereye iburyo bwanjye nasaba mugenzi wanjye ko yibwira abadukurikiye. Murakoze, ni Sebutege Michael. Reka tujye no ku ruhande rw'ibumoso. Nitwa Ndimubandi Benjamin. Nitwa Hakizimana Benoit. Barakoze. Rero nk'uko twari tubibasezeranije, insanganyamatsiko y'uyu munsi ikurikira izindi nyinshi mwagiye mukurikirana kandi muzakomeza gukurikirana. Iyo munsi iratubwira ngo abantu bapfaniki kandi bapfiki. Abantu ku isi bitewe ni amakimbirane ariho mu bantu, inzangano, intambara, kumena amaraso, amacakubiri, bituma abantu bibaza batese aba bantu koko hari icyo baba bapfana. Ni muri urwo rwego twifuje kubaganiriza kuri iyo nsanganyamatsiko. Kandi koko urebye abantu bafite amabara atandukanye, batuye ku migabane itandukanye, bakaba baturuka mu moko atandukanye, abagufi n'abarebare, abize n'abatarize. Ushobora kwibaza utese abo bantu batandukanye muri ubwo buryo kuko baba bafite icyo bahuriyeho, baba bafite icyo bapfana. Rero tudatinze, mbere y'uko twinjira mu kiganiro nyirizina, kuko ari ikiganiro cy'iyobokamana gishingiye kuri Bibiliya, reka nsabe Sebutege adushyire mu maboko y'Imana, hanyuma dutangire ikiganiro cyacu nyirizina. Data wa twese uri mu ijuru ryera, tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe byabanye natwe. Tugushimiye kudutegurira uyu mwanya mwiza tugiye kwigana mu ijambo ryawe. Turi mu isi yuzuye umwiryane no gusubiranamo, kandi igisubizo cyiza ni wowe ugitanga, kiri mu ijambo ryawe. Ari twebwe n'abadukurikiye, uduhe gusobanukirwa n'umugisha nyirizina wabonerwa mu gisubizo cy'ijambo ryawe watanze, kugira ngo umuti mwiza wakiza isi n'imiryango uduhe kusobanukirwa no kuwugenderamo mu izina rya Yesu. Amen. Tubahaye ikaze rero muri iki kiganiro. Mumaze kumva insanganyamatsiko itubaza iti abantu bapfaniki kandi bapfiki. Rero tudatinze, reka mpere ibumoso bwanjye mbaze Ndimubandi Benjamin. Mbese koko abantu batuye isi, bamwe ni abazungu, abandi ni abirabura, abandi ni abashinwa, abandi ni abakene, abo bantu buzuye iyi si koko bafite icyo bahuriyeho, bafite icyo bapfana? Murakoze cyane.
mu by'ukuri ikibazo kibajijwe ni cyiza kandi ndatekereza ko buri wese mu badukurikiye yacyumvise. Abantu bari ku isi bose bafite icyo bapfana, ni abavandimwe kandi ba bugufi. Nubwo Satani yahindanije iyo sano, ariko Bibiliya iracyakomeje kuduhamiriza yuko abantu bose ari abavandimwe, cyane ko niyo bakomotseho ari Imana kandi ari imwe. Ibyo turabihamirisha amasomo yo muri Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 haranditse amagambo avuga ati, Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Umurongo wa 28 haranditse ngo, Imana ibaha umugisha, Imana irababwira iti, mwororoke mugwire mwuzure isi. Uyu muntu Imana yaremye ari umwe, mu rubavu rw'ikaruvanamo umugore ikamumushyingira, abo nibo yabwiye ngo nibabyare bororoke bagwire buzure isi. Twese abatuye ku isi b'amabara atandukanye, bo mu bihugu bitandukanye n'amoko atandukanye, dukomoka kuri uyu muntu umwe. Ibyo nanone twabisoma mu gitabo byakozwe n'intumwa. Turasoma mu byakozwe n'intumwa muri kino gice cya 17. Uyu murongo nawo wadufasha gushimangira iri jambo yuko abantu bose bafitanye isano kandi ko twese turi abavandimwe. Ni kuri uyu murongo wa 26 havuga ngo, kandi yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe, ibakwiza mu isi yose. Ubwo Imana niyo yatumye abantu bakwira mu isi yose, ariko bakomotse ku muntu umwe. Abaefeso 3 umurongo wa 14, iyi ni imirongo ishimangira yuko Imana yaturemye tuyikomokaho, ari twese tukaba abavandimwe. Noneho igice cya 3:14 nicyo gituma mfukamira Data wa twese, uw'imiryango yose yo mu ijuru n'iyo mu isi yitirirwa. Twese twaremwe n'Imana, ariko binyuriye mu muntu umwe yabanje kurema, ari we Adamu. Umurongo nasoma mu rwego rwo kurangiza igisubizo cy'iki kibazo mwari mumbajije, ni mu gitabo cya Maraki igice cya 2 umurongo wa 10. Haranditse ngo, twese tidusangiye Data, Imana yaturemye si imwe, ni iki gituma umuntu wese ariganya mwene se, tukica isezerano ry'abasogokuruza? Nshingiye kuri iyi mirongo, igisubizo natanga cy'ikibazo warumbajije, utese abantu bo mu moko n'amabara atandukanye baba bafite icyo bahuriyeho, rwose ni abavandimwe ba bugufi, ku buryo nta n'icyo ari gikwiriye kubacamo, kuko twese dukomoka, twaremwe n'Imana kandi tugakomoka kuri umwe, ari we Adamu. Murakoze. Arakoze cyane. Ndi mu bandi, reka dutere indi ntambwe. Mu by'ukuri dukurikije ibyo bihamya bisomwe mu ijambo ry'Imana birumvikana cyane, ariko ni ibihe bimenyetso byakwerekana ubuvandimwe? Yenda ibyo bya Bibiliya turabyumvise, ariko hari n'abadasoma Bibiliya, hari n'abadakunda kuyisoma, hari n'abatayizi. Ni ibihe bimenyetso simusiga wakwereka umuntu ko wa muntu ufite metero 2 zirenga, n'undi mugufi ufite metero 1 na santimetero 50, umuntu ufite ibara w'umweru, undi akaba ari abantu b'imihondo, abandi bakabikara bya cyane, abandi ari abazungu? Ni ibihe bimenyetso byakwerekana ko abo bantu bafitanye ubuvandimwe? Nubwo na Bibiliya bivuga, iri bukomeze kubivuga, ariko ni ibihe bimenyetso simusiga byafasha abadukurikiye bikaba byakwereka abantu koko ko abo bantu ari abavandimwe? Reka numva ubwo ari ikiganiro mwese muza kukivugaho, ariko reka duhere kuri Benoit. Murakoze. Ni koko dufite Data umwe, ari we Imana, niko Bibiliya itubwira. Ariko n'utasoma Bibiliya akareba mu mibereho y'abantu, hari ibimenyetso n'ubusanzwe abavandimwe bahuriraho. Abantu rero nk'uko umbajije,
hari ikintu kirebana n'imiremerwe. Twaremwe n'Imana, niko tumaze kumva, icyo ntawagishidikanya. Iyo usomye muri Zaburi 139, muri uko kuremwa hari ikintu gikomeye cyane dusobanukirwa. Zaburi 139 umurongo wa 13 haranditse ngo, kuko ari wowe waremye ingingo zanjye, wanteranirije mu nda ya mama. Ndagushimira yuko nari mu buryo buteye ubwoba butangaza, imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Igikanka cyanjye ntiwagihishwe, ubwo naremerwaga mu rwihisho, ubwo naremesherezwaga ubwenge mu byo hasi y'isi. Iyo ukurikiranye neza mu miremerwe ya muntu, aha havuzwemo ibintu byinshi. Ukurikiranye mu bumenyi busanzwe, umuntu afite uko ateye: ingingo, igifu, amara, hariho amaboko, hariho amaso. Imiremerwe y'abantu bose ku isi ni imwe. Dutanze ingero zifatika, umuntu agira amaso abiri, ntabagira ane, ntabo ab'inyuma, nta bantu bagira umusatsi munsi y'ibirenge. Amano ni 10, intoki ni 10, iyo ni imiremerwe. Ndetse tugiye mu yindi miterere ya muntu, ushobora gusanga nk'uko havuzwe ngo igikanka cyanjye. Igikanka ni icyo bita skelete, cyangwa se ni amagufa, ni urwungano rw'amagufa, ariho umuntu wese agira amagufa mato n'amanini, yose akaba 206. Ntawe ufite 300. Ni ukuvuga ngo umuzungu n'umwirabura barayangana. Umuzungu rwose n'umwirabura, umukire n'umukene, uwize n'utarize, bose barayangana. Ikindi gikomeye cyakereka umuntu ko nta wakoze komande, ni uko twese muri iyo miremerwe nk'uko harimo n'amaraso, umuntu wese agira amaraso. Urebye rero wenda uruhu nubwo rwaba ari urwirabura, undi akaba wera, ariko urebye mo imbere amaraso yose aratukura. Ntawe ugira amaraso y'icyatsi, ntawe ugira ay'umweru, ntawe ugira ay'umuhondo, mbese twese turi bamwe. Noneho winjiye muri laboratoire, tujya dukenera amaraso iyo warwaye. Ni ngombwa ko abanza kumenya groupe sange, agatsiko k'ubwoko bw'amaraso yawe. Hariho uburyo bamenya ngo turakongerera amaraso ariko y'ubu bwoko. Umuntu rero ukongerera amaraso, umuntu ugufashisha amaraso, ashobora kuva mu bazungu yabuze mu birabura bene wanyu, ashobora kuboneka mu birabura mu bazungu bene wanyu yabuze. Icyo ni icyerekana ko abantu bose bafite icyo bapfana. Ikindi gikomeye, abantu bose ku isi, yaba umuzungu n'umwirabura, ubashyingiranye babyarana. Mu gihe uramutse ushyingiye intama n'ihene, ntabwo bishobora kubyara. Ariko umuzungu, umwirabura, uw'umuhondo n'umugufi n'umuremure, abantu bose bashobora kubyarana. Ni icyerekana ko ari ubwoko bumwe mu miremerwe, abantu bose baremwe n'Imana. Ubwo rero ku bakunda Bibiliya izi bihamya, ariko no mu buzima busanzwe muri iyo miremerwe ya muntu hari bikwemeza ko umuntu wese afite icyo apfana n'undi. Arakoze cyane Benoit, mu by'ukuri birumvikana. Yenda nanjye nihereyeho muri ibi bihugu by'iburasirazuba, hari ahantu nari nagiye, umwe mu banyamuryango twari kumwe aza gukenera ko yongerwa amaraso kwa muganga. Hanyuma mu bavandimwe be badupimye kwa muganga, nanjye nari nabaherekeje, bose ntibahuza amaraso. Ahubwo yewe w'umunyarwanda aba ari njye duhuza amaraso ndayamwongerera. Ibi nabyo ni ikimenyetso rwose, biratwereka ni ibintu bifatika umuntu wese yakwireberaho. Ariko reka ngaruke kuri mwene data Sebutege. Ese hamwe n'ibyo n'ibivuzwe, ni ibihe bimenyetso bindi byakwiyongera kuri biriya bigahamiriza abantu, ushobora kubwira abantu biri palpable, ukabibereka nabo bakabyumva, bigereka kuri biriya bya Bibiliya, kugira ngo abantu bamenye ko hari icyo bapfana? Murakoze cyane.
twabonye ibyo batubwiye by'ubuvandimwe dufitanye ko twaremwe n'Imana imwe. Tubonye ubuvandimwe dufitanye bw'uko turemwe kimwe, ariko hari n'ibindi duhuriraho. Ibindi duhuriraho ni amakene duhuriraho. Umuzungu arasonza n'umwirabura arasonza, avuka arira n'undi avuka arira, niho abaganga banamenya ngo abyaye muzima. Avuka yambaye ubusa n'undi wese avuka yambaye ubusa, n'umukire nta kositimu asohokana. Kandi mu buzima busanzwe bundi ku makene ayo ari ukurira yarira, kuganya yaganya, amarangamutima barayanganya, kwishima agize ibimunezeza bakwishima, kurakara yarakara. Iyo ni kamere duhuriyeho yuko turi abantu. Ku rundi ruhande rwa kabiri, hari ibindi dufite bitugeraho muri buno buzima. Indwara zitugeraho kimwe twese kandi zikadufata kimwe, n'ubwoko bw'izo ndwara ni bumwe. Ikinini kivura ukomeye mu mafaranga, mu bwoko bwiyita ubukomeye ku isi, mu mahanga, mu bihugu byiyita ibikomeye, icyo kinini nicyo gishobora kuza kikavura na yambunye y'umunyafurika uba mu mashyamba utazwi na za lisansi zigiye zitambukaho. Ndetse inzara uko imurya akababara, niko na wa wundi uri mu nzu y'igorofa ndende ugendera mu ndege imurya nawe agacanganyikirwa, agacika intege, agatendeburika. Umubuka murya agatendeburika, akarwara nkundi, nawe agatabarwa n'ibyatabarwa na mugenzi we. Ikindi kibigaragaza ikibazo cy'ubumuga cyatugeraho kimwe twese. Ikibazo cyo guhuye n'ingorane yo kutabyara ntabwo iyo yihariye, bose bahura n'ikibazo cyo kutabyara. Bose bashobora guhura n'ikibazo cy'indwara z'ibyorezo, kuko tubibona indwara zijya zaduka ku isi, ukabona zibasiye ibihugu byose ku rugero rungana, kandi bose bagatabariza kimwe. Icyanyuma duhuriraho ni byinshi, ntabwo nabishobora byose kubitondagura, ariko icyanyuma duhuriraho ari uburyo duhangana n'ibibazo by'ubu buzima. Imirimo dukora ngo tubuvemo byo yo yabitandukanye, ariko hari aho duhurira tugasozereza hamwe mu rupfu. Usomye mu gitabo nko muri Bibiliya, nubwo izo twatangaga ibimenyetso simusiga bitari byo muri Bibiliya, ariko ijambo ry'Imana nk'abagorozi twebwe nibyo twireferaho cyane, turigarukaho cyane. Mu rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 6 umurongo wa 7 harimo ijambo rigufiya cyane rivuze ngo ntacyo twazanye mu isi, nuko ijambo ry'Imana rivuga. Ndetse ugiye mu rwa kabiri rwa Samweli igice cya 14 umurongo wa 14 ravuga ngo twese tuzapfa tumere nk'amazi amaze gutemba. Noneho turangiza wenda kuri iyi ngingo sinyitindeho, Zaburi 89 ku murongo waho wa 48 harimo ijambo risa n'ikibazo cyane rivuga ngo ninde uzarama ntapfe agakiza ubugingo bw'ukuboko kw'ikuzimu. Ninde se hawe? Ninde wasubiza icyo kibazo? Ninde uzarama ntapfe agakoresha amafaranga cyangwa icyubahiro cyangwa ubwoko cyangwa konti nabarirwamo akaroko ku rupfu? Ntawe. Ubwo tubihuje ababa mu mavundi n'ababa mu magorofa, ubwo turabavandimwe, tugomba gusangira igisubizo. Nibyo koko. Abadukurikiye rero urumva ko mu by'ukuri abantu ibyo bapfana biracyahari, ni byinshi. Bimbyukijemo ikintu gikomeye. Burya koko mu moko yose, mu mabara yose, hariyo abatabona bafite ubwo bumuga, hariyo abatumva, hariyo abafite ubumuga butandukanye, bukabahuriraho bose nka mwene muntu. Ngira ngo tuva kuri iki kibazo, ndabona ndi mu bandi nawe ashobora kuba afite ikindi kijyanye na biriya bimenyetso. Ese hari ahandi bene muntu bahurira ngo twereke ko turi abavandimwe? Urakoze cyane rwose. Harahari bagenzi banjye bamaze kuvuga imeremerwe, amakene, bezwe, ariko imico cyangwa ingeso. Mu bihugu byose habaye abantu bafite imico ijya gusa. Mu bazungu hari abafite imico mibi n'abafite imico myiza. Mu birabura hari abafite imico mibi, hari n'abafite imico myiza. Hose wahasanga imfura n'imfura mbi. Hose ushobora kuhasanga abanebwe n'abanyamwete. Wahasanga abasinzi, kandi umusinzi w'umuzungu n'umwirabura bose batembagara bagenda bagwa hasi. Hose ushobora kuhasanga
abazi kuzigama n'abazi gupfusha ubusa. Ndetse ugasanga Bibiliya yarabahurije hamwe mu gitabo cy'Abaroma mu gice cya 3 kuri uyu murongo wa 10 haranditse ngo kuko byanditswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe, ntawe umenya, ntawe ushaka Imana, bose barayobye. Abantu bose bafite iyo mico. Ni nayo mpamvu burya ushobora gusanga nta gihugu na kimwe nari numva kitabamo gereza. Bibamo gereza yo guhana abakoze ibyaha bananirana. Ubwo mu birabura barahari, ugiye mu Bushinwa wabasangayo, muri Amerika bariyo. Ubwo imico tuyihuriraho. Hariho ababa neza bagira impuhwe, kandi ibyo ushobora no gusanga bitewe n'uko ari imiterere, ushobora no gusanga hari ugirira nabi uwo bavukana, hakaba n'ugirira neza uwo batavukana. Ibyo byagiye bibaho. Ushobora gusanga no mu mateka ya Bibiliya nka Eliya yabuze uwo ahungiraho mu gihe cye, ariko abonera icumbi ku mupfakazi w'i Zarefati. Dusoma muri Bibiliya nanone umugani w'Umusamariya wahuye n'abambuzi, wasanze umuntu wari wahuye n'igico cy'abambuzi. Nyuma yaho yirengagijwe na bene wabo b'Abayuda, umutambyi n'umuri bamunyuraho, bareba hirya bakeka umusaya. Ariko Umusamariya amugezeho ntiyirirwa areba ko atari mwene wabo, amugirira neza. Ubwo rero mu by'ukuri no muri iki gihe cyacu imico abantu bayihuriyeho. Ni nayo mpamvu ari ibitekerezo bigufi gutekereza yuko abanyamico mibi ari abatari bene wanyu, aho n'uruhande rwawe n'uwo muvukana harimo abanyamico mibi. Ubwo rero ku mico naho tuyihuriraho. Mu by'ukuri ibi byo duhuriyeho nk'abantu bo mu bihugu byose, mu migabane yose, mu moko yose, mu ndimi zose, dusanze dukurikije Bibiliya n'ibimenyetso bifatika kandi bigaragara turi abavandimwe. Ikibazo rero ngira ngo mbaze uyu muvandimwe mwene data Sebutege ni ukwibaza ngo mbese ko dusanze abantu koko ari abavandimwe kandi akaba ari ibintu bifatika, byaba muri Bibiliya byaba no mu buzima busanzwe, none ni izihe nzitwazo abantu bazamukiraho barangiza bakagira ibyo bapfa, bakagirana amakimbirane? Inzitwazo abantu baheraho zaba ari izihe bagira icyo bapfa? Urakoze cyane. Inzitwazo zo zishobora no kuba ari nyinshi, ariko twe turavuga kuri kenshi. Zimwe muri izo ushobora gusanga abantu bafite inzitwazo, wenda mbere uko turi kuvuga ubuvandimwe bw'abantu ku isi muri rusange, ushobora gusanga abantu bapfuye ikibazo cy'amabara, amabara y'uruhu rwabo. Kuko ku isi hariho abantu birabura rwose nkatwe hano, hariho n'abaturusha rwose. Hari abantu nanone b'imihondo, hari abantu b'inzobe nziza, hari n'abantu b'imyeru. Abo bose hari n'abameze nk'abatukuye. Abo bose hari ababyuririraho rero ibyo bigateranya abantu. Ariko mu by'ukuri ni Satani ubuteranya abantu, kuko ni inzitwazo nyine. Urumva ikintu cy'urwitwazo ni ikintu umuntu yihisha amata, ariko ntabwo aba ari cyo nyirizina. Ubwo rero amabara, umuntu umwe gusa yabyara, umubyeyi umwe w'umugabo n'umugore yabyara abana be ntawaciye undi inyuma, akabyara abana b'inzobe, akabyara abana barebare, akabyara abana b'uduhuru, akabyara abanyabwenge bwinshi, abandi bafite ubuciriritse. Kandi dusomye na Bibiliya, akaba n'undi wananiwe ishuri pe, n'uwananiwe ishuri bikanga rwose, akavuga ati ngewe, agahitamo no kujya yiruka mu muhanda. Abo n'amabara ubwayo, wenda kuko icyo turiho ari ibara, n'amabara ubwayo ugasanga abantu badasa. Ariko tugarutse kuri ya mibemerwe iyo twavuze kare, yo baremwe kimwe, ariko amabara abantu ntibabe basa. Ariko ayo mabara atandukanye ntacyo atwaye, nibwo bwiza bw'abantu. Ni babaye amagaju, abandi bakaba ibihogo, abandi bakaba inziga n'amasine. Ni ubwiza Imana yatatse isi yarakoze. Ariko abantu bashobora kutagira amabara asa kandi ari abavandimwe. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 25:24 hatubwira ukuntu Rebeka yabyaye impanga ebyiri, abyara Isaka na Yakobo. Ababyaye na Esawu. Abyaye Isaka yabyaraga Esawu na Yakobo.
gakuru yari Esawu, gato yari Yakobo, ariko gakuru ngo avuka tukura tukutuku, ngo afite n'ubwoya. Reka Bibiliya mwumva uko yabavuze. Yaravuze ngo mu gihe cyo kubyara kwe gisohoye zari impanga mu nda ye, gakura avuka tukura ari cyoya nk'umwenda w'ubwoya, bamwita Esawu. Ubusobanuro bw'ijambo Esawu ni umutuku kandi akaba icyoya. Mwene nyina ajya no kumurimanganya ngo amunyage, yabanjije ureba ukuntu yari n'icyoya ye, yabanjije kujya gushaka uruhu rw'ihene. Urumva umuntu ugira ubwoya bungana n'ubw'ihene bwari bwinshi cyane, ariko abo ni impanga. Ni impanga ese na nyina ari babana ari umwe. Hari ibyo abantu bajya bapfa by'amafuti. Reka ntange urwo rugero biranadufasha. Hari umugabo watonganye, ni Satani wica ubwenge bw'abantu. Hari umugabo watonganye n'umugore we, yari yabyaye impanga. Umwana za mpanga byaye, umwe avuka ari inzobe, undi avuka yirabura. Arangije aravuga ati njyewe uyu wirabura ndamwemera turasa, ariko uyu w'inzobe urambwira se. Barabipfa biracika. Ni Satani rero urumva ko atari kubyara impanga byariwe n'abagabo babiri. Icya kabiri, abantu bapfa ni indimi. Indimi nazo ni Satani. Hari igihe usanga umuntu wumva ururimi ni rwiza, ruguha message, rutuma dusabana, ariko kuba umuntu mutavuze kimwe ntibivuze ngo si umuvandimwe wawe. Kuko indimi zavangiwe hariya i Babeli, ku munara w'i Babeli, ubwo abantu bari bigometse ku Mana. Ubwo bari bamaze kwigomeka ku Mana rero, baragiye umwe avuga urwe, undi avuga urwe, abavuzi zisaba barajyana. Ibyo muzabisoma mu Itangiriro igice cya 11. Ariko ugasanga abantu bitwaje indimi baragiye. Ariko Yesu we, ijambo ry'Imana ritubwira ngo ubutumwa bwiza nibuze buzagira no mu ndimi zingana iki zose. Ubwo rero nta rurimi rwiza. Icyongereza si cyiza kuruta Ikinyarwanda, n'Ikinyarwanda si cyiza kurusha Igitembo, n'Igifaransa si cyiza kuruta Icyarabu. Ahubwo ni bwa bwibone Satani ashyira mu bantu. Icyanyuma ni amoko. Amoko nayo abantu bayagira inzitwazo, ariko mu by'ukuri na amoko sinzitwa ntibyakagombye, abantu bakagombye kubipfa. Ndabaha urugero rworoshye nandangiza. Ni ukuvuga ngo iyo uri Kayihura, uyu akaba ndi mu bandi, uriya akaba Beno, niba ndi so nkaba nari ababyeyi muri abahungu banjye, abazagukomokaho bazitwa Abayihura, abazakomoka kuri uriya bazitwa bari mu bandi, abazakomoka kuri uriya bazitwa Abahakiza. Kuri kibi gisekuru kugeza ubwo batazibuka ko hari n'icyo mwapfaza, baba baratandukanye biyumva yarabyaye abana abakitwa amazina bakororoka. Si impamvu yo kuvuga ngo umwe niyica undi ngo abimuhore ngo abimuzize. Ni Satani ni uburimanganya. Ariko Satani kuko yabishoye mu isi, no mu gihe cya Yesu byariho, umugore w'Umusamariya yamwimye amazi muri Yohana igice cya 4:9, kugira ngo ko ndi Umusamariya ukaba Umuyuda uransabirika amazi. Uba abantu ugasanga arakwima besuwe ukeneye, kanga kugutwara mu modoka ye irimo ubusa, kanga kugukingurira inzu ngo ucumbike, akanga kukwitaho, ugatambuka ahantu wihishe uzize ngo uri umunaka. Ariko aba bavuga ngo uruheburayo bose, bavuga ngo uruheburayo bose, icyo bari bapfuye gusa ngo ni utwo dusozi tw'i Samariya n'i Yerusalemu. Rero ni inzitwazo zimwe n'izo. Wenda n'abagenzi banjye wenda baravuga izindi nagwa nawe mu bushakashatsi wakoze wenda hari, ariko nibyo nabasha kugera. Murakoze cyane, arakoze Sebutege. Reka ngaruke kuri ndi mu bandi. Ese kuri izo nzitwazo hari izindi? Birumvikana ni nyinshi bitewe nuko isi ifite abantu benshi cyane, na Satani wicura nawe ntahwema. Turagira ngo abadukurikiye ugire izindi nzitwazo, niba hari izihari wakongeraho. Murakoze cyane. Mu by'ukuri izindi nzitwaza abantu buririraho ntibahuze zirahari, ariko njyewe iyo ndi buvugeho urwitwazo ndi buvugeho ni imyanya abantu barimo, cyangwa position sociale. Imyanya abantu barimo muri rubanda, ubwo ndashaka kuvuga abize n'abatarize, abakize n'abakene, abajijutse n'abatajijutse cyane. Abo nabo burya bajya baba nk'amoko ahanganye, n'andi moko y'ubundi bwoko. N'andi moko y'ubundi bwoko. Buriya hagati y'abakire n'abakene habura amashyamirane. Cyane cyane ushobora gusanga abakene bafitiye ishyari abakire, ariko n'abakire bashaka gukandamiza abakene. Aho niho ushobora gusanga umuntu ashobora kwima
uwamukoreye igihembo cye. Kandi kuko afite ijambo akabona nta naho ashobora kumureka akamucecekesha, undi nawe kuko adafite ingufu adafite imbaraga rwose uburenganzira bw'akabugura. Ugasanga ibyo nabyo abantu barabipfuye bibyaye amakimbirane. Ari nabyo urebye muri kino gihe cyacu, nko muri kino gitabo cya Maraki, Imana itubwira yuko izihuta guca urwo rubanza. Mu gice cya 3 umurongo wa 5 haranditse ngo, kandi nzabegera c'urubanza, nzabanguka gushinja abarozi n'abasambanyi n'abarahirira ibinyoma n'abima abakozi ibihembo byabo. Abima abakozi ibihembo byabo. Ndetse ibyanditswe bivuga yuko mu minsi iheruka, kuko uko gukandamiza kuzabaho, ngo abakene bazihuza b'amagurupe y'abagizi ba nabi banyage kandi basahura ubutunzi bwa babakiri bitewe nuko kugirirwa nabi. Ariko ibyo nabyo ntibyabura urwitwazo kuri abo bakene ngo noneho bashore uwo mushinga w'ubugira nabi. Kandi Imana mu by'ukuri yabonye ari byo byiza ko tutareshya. Urabona mu mipango y'Imana no mu mirebere yayo ntabwo ireba nkatwe. Nta nubwo bishoboka ko twese tureshya, kuko no ku ntoke zawe umuntu azirebye yasanga zitareshya. N'imisozi yaho dutuye ntabwo ireshya, n'abantu ku isi ntitwareshya. Abantu bose babaye abakire cyaba ikibazo. Urabona nk'ubu ngubu imigi irahari igiye iba minini mu bihugu byose. Uwagira ngo abakorera abandi bakoresha amaboko bose bavemo, hasigaremo babakire bafite amagorofa n'amamodoka n'amazu, abarimo basigara iyo migi yanuka. Babura ababakorera, babura abakora isuku. Ntiwabona imodoka yawe ya rukururane ipakiye yuzuye, nubu udafite bakarani ingufu uyipakurure wowe n'umugore wawe. N'abafite imashini bipakurura nabyo abari ugitwaye. Niyo mpamvu abantu baramutse bagize ubwenge bakubaha kandi bagakundana, ziriya nsika zishingiye ku nzego abantu barimo zikavaho rwose, zikavaho abantu bakazisenya. Ubundi icyaha cyica ubwenge, nicyo gituma n'ibyo abantu batabibona. Wenda ndangiza, ntabwo abakene aribo begamiye abakire kuruta uko abakire begamiye abakene. Ni ukuvuga ngo niba umukene ibyo kurya bimutunga abikomora ku bukire bw'umukire, n'iterambere ry'ubukire bwa wa mukire abukesha imbaraga za wa mukene. Niyo mpamvu mu by'ukuri kubahana byari bikwiriye, ariko narwo rubu rwitwazo abantu bagasuzugurana bidakwiriye. Ibi nabyo ni ikindi cyigisho gikomeye cyane. Abafite amasambu manini wagira ngo abari we buhihingira, umuntu ufite amashyo y'inka akaba ari buziragirira, umuntu ufite amamodoka menshi akaba ari uyatwara. Abantu bose ni magirirane birumvikana. Reka mbere yuko tuva kuri iki kibazo ngo twimukire ku kindi, nsaba mwene data Benoit nawe agira icyo yakongera kuri za nzitwazo, kuko mugenzi wacu yatubwiye iz'amabara n'amoko n'indimi, yatubwira iby'ubusumbane cyangwa imyanya abantu barimo. Niba hari ikindi wakongeraho wagisobanura mbere yuko dutera indi ntambwe. Murakoze. Ni koko abantu bafite byinshi bashingiraho basubiranamo bakagira umwiryane, kandi koko bikomoka ku mwanzi Satani. Ikindi nakongeraho ku byo bagenzi banjye bamaze kuvuga ni ikirebana n'imyizerere. Hanze aha abantu bapfa imyizerere bitewe n'uko batamenye imbaraga z'Imana. Ndatanga urugero, ntabwo ari ibya none. Ibintu byose tubona kuva icyaha cyazambye isi ntabwo ariho bizambye, byahereye kera. Mu gitabo cy'Itangiriro gice cya 4 tuhasoma inkuru ya Kayini na Abeli. Aba bana bombi barabavandimwe, ariko Abeli yizeye neza kandi yumvira Imana ku birebana na gahunda yo gutamba, maze atamba ikiva amaraso. Kayini ntiyabyumviye. Noneho icyavuyemo ni uko Abeli wabyumviye yashimwe n'Imana, Kayini utarabyumviye Imana ntiyamushima. Muri Kayini havutsemo urwango. Ubwo yakosorwaga na Abeli, Kayini yemeye kwica murumuna we bava inda imwe. Ubwo umuntu wa mbere ku isi wishe undi yamuhoye imyizerere. Ubwo rero birumvikana ko ariko ubwo kubasoma Bibiliya ibyo uzabisanga mu gitabo cy'Itangiriro
igice cya 5 ku murongo waho ni umurongo wa 2, umurongo wa 4. Na Abeli azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo, Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye. Kayini ararakara cyane, agaragaza umubabaro. Hirya rero usomye ku murongo waho ni umurongo wa 10, ni umurongo wa 8. Kayini abibwira Abeli murumuna we, kandi bari mu gasozi. Kayini ahagurukira Abeli murumuna we aramwica. Mu myizerere rero, iyo umuntu atizeye Imana neza ahubwo akishingikiriza ku bimutandukanya n'abandi, uyu muntu nawe ashobora kuzana ikibazo cyo gutandukana. Ntanze urugero, Yesu ahuye n'umusamariyakazi nawe byamubayeho, ni muri Yohana igice cya 4. Iyo nkuru itubwira uko Yesu ahuye n'umusamariyakazi. Umusamariyakazi nawe yitwaje ko asenga, maze ashaka kwereka ko ari impamvu yo kudaha Yesu amazi. Mu gitabo mu rwandiko rwa mbere rwa Tesalonike igice cyaho, urwa mbere rwa Tesalonike igice cya 2 umurongo wa 14, hatubwira ko Pawulo nawe yahanganye n'urwango rw'Abayuda. Haranditse ngo, kuko bene data mwiganye amatorero y'Imana y'Iyuda yari muri Kristo Yesu, kuko ibyo mwababajwe n'ubwoko bwanyu ari bimwe n'ibyo abababajwe n'Abayuda. Bishe umwami Yesu n'abahanuzi, kandi natwe baratwirukanye, ntibanezeza Imana, baba abanzi b'abantu bose. Kubwo kwizera nabi, kubwo kwizera ibinyoma, kubwo kwibwira ko ari intoni ku Mana, Abayuda bibwiye ko imigisha y'agakiza ari iyabo gusa, mu gihe iyobokamana ryari kubigisha gukunda abandi. Icyo bo bagishingiyeho, banga abadahuje nabo. Noneho twavuga ko muri iki gihe cya none, uje mu gihe cya none, kuba umuntu adasenga nkawe si impamvu yo kutamuramutsa. Kuba umuntu adasenga nkawe si impamvu yo kumwica. Kuba umuntu adasenga nkawe si impamvu yo kuba atagukoresha cyangwa utamukorera. Ubwo rero muri make, abantu hari igihe bitwaza imyizerere bakangana, ariko ikibazo ari ikindi. Yego, ubwo birumvikana ko kurikije ko mwene data abisobanuye, kuba umuntu asenga ku isabato n'agasenga ku cyumweru ntabwo bari bakwiye kwicana. Ahubwo wabimwereka mu ijambo ry'Imana, ukamukunda, atabyemera n'Imana batizeye ntabwo izibica. Ntumwange, ntumugirire nabi, ukamuhuguza ukuri. Ariko murabona ko byashingiweho Abayisilamu n'Abakristo, ugasanga hari intambara, abasenga Imana n'abatayisenga, hakabaho ibintu by'akarengane Satani yabyuririyeho. Rero duteye intambwe ku kindi kibazo, cyongera ngo ngaruke kuri ndi mu bandi nkimubaze, dusanze ko mu by'ukuri biriya bintu byose ari inzitwazo. Amabara ni inzitwazo, amoko ni inzitwazo, imyemerere nayo ni izindi nzitwazo. Mugenzi wacu abivuze neza, Benoit, haba hari ikindi. Ese icyo kindi, icyo abantu bapfa nyirizina ni igiki? Ubwo biriya byose bihindutse inzitwazo, abantu bapfa iki mu by'ukuri? Murakoze cyane. Mu by'ukuri twakwifuza ko kino kibazo twagisobanura, ndetse umuntu wese ukurikiye akacyumva neza. Impamvu itera abantu kutumvikana ni Satani yifashishije cyangwa se akoresheje igikoresho cy'ingenzi yahisemo cyamufasha muri icyo gikorwa cye cyo gutandukanya abantu, aricyo cyitwa icyaha. Icyaha ni intwari ikomeye ya Satani. Icyaha ni intwari ikomeye ya Satani, kandi aho kiri hose nta mutekano uhaba. Reka dusome mu Migani mu gice cya 14 umurongo wa 34. Haranditse ngo, gukiranuka gushyira ubwoko hejuru, ariko ibyiza bikoze isoni, ariko ibyaha bikoze isoni amoko yose. Reka nsubiremo nsome neza. Gukiranuka gushyira ubwoko hejuru, ariko ibyaha bikoze isoni amoko yose. Ni ukuvuga ngo ubwoko, nubwo abantu bajya babwirata cyangwa bakirata n'amabara yabo bafite n'ibihugu bashingiye ku gukomera kwabyo,
igihugu cyangwa ubwoko cyangwa umuryango washyigikira icyaha cyangwa batanagishyigikiye bakagikora bacyanga ariko bagikora, nta kindi cyazana keretse imivurungano. Twakwifashisha n'iki gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranijwe, ndasomamwo ijambo rigufi, ni paji ya 433. Ravuga ngo les péchés désorganisent, icyaha gitera akajagari, kiravurunga. Ou qu'on l'entretienne dans un cœur, dans une famille ou dans une communauté, il y a des désordres, des luttes, des désaccords, de l'inimitié, de l'envie, de la jalousie, parce que l'ennemi de l'homme et de Dieu domine sur les esprits. Ahantu hose icyaha gishonyagijwe, gifashwe neza, habe mu mutima cyangwa mu muryango cyangwa mu itorero, nta kindi kihaba keretse akajagari, intambara, kutumvikana, inzangano, ishyari n'igomwa ndetse n'inzigo. Ngo impamvu ibi biteye ngo nuko umwanzi w'Imana n'abantu aba ari aho ategeka imitima y'abantu. Noneho icyaha kiravurunga, ntabwo ari ibanga, kiravurunga kigahera kuri nyiracyo kugeza ubwo kimwica ubwenge, akaba umugabo usambana ariko agafuhira umugore we, akaba umuhungu utera inda abakobwa b'abandi ariko akanga mushiki we ko atwara iyo y'indaro, ariyo bavuga ko ari inda zitateganijwe. Ni ukuvuga ngo umugabo uvuye gusambana agasanga iwe nawe hari undi mugabo yahita amwica, ni ishyano ryaba riguye. Urabona ko cyica ubwenge. Icyaha nicyo gituma umuntu abona ubwoko bw'abandi ari bubi, ubwabo ari bwo bwiza, ashingiye kuvuga ngo bariya baricana kandi no mwabo mu bo bavukana harimo abicana. Nicyo gituma umuntu yanga ubundi bwoko cyangwa akanga abo badahuje ibara ry'uruhu ngo ni abagome, kandi nawe ubwe hari umuvandimwe wamukoreye ubugome. Icyaha ugishyigikiye mu mutima, nta washyigikira icyaha cy'ubusambanyi mu rugo rwe cyangwa cy'ubusinzi ngo muri uwo muryango hazaboneke umutekano. Icyaha cyasenya amatorero kiramutse gishyigikiye, abari bahuje bafite imyizerere, bafite icyerekezo, kikabasenyagura. Icyaha cyasenya igihugu bagishyigikiye icyaha, abari bafite amazu meza bakayata bakajya muri burende mu nkambi bagashinga amahema, ari icyaha kibatesheje umutwe. Icyaha gishobora gutuma abantu bava mu mago yabo bagata ibyabo, bakarya ubusa cyangwa bakabubura bagapfa, ari icyaha kibiteye. Rero Satani yahisemo gukoresha icyaha. Hari n'ingero nyinshi muri Bibiliya. Icyaha cyateye Sawuli kwanga Dawidi, kandi Dawidi yari mukije ingabo z'Abafilisitiya yishe Goliathi. Icyaha cyinjiye mu mukecuru wari witwa Ataliya, biri mu gitabo cy'Abami, yiyicira abuzukuru ngo ashaka kuzimikwa mu mwanya w'umuhungu we wari umwanya. Naho ibaze, kandi ubwo ntabwo ari amoko atandukanye. Ayo ntabwo ari amoko. Icyaha rero nicyo gituma umugabo yica umugore we, muri iki gihe birahari. Umwana ngo akabona se amujije umudendezo wo kuragwa ibyo yishakiye, ibyo se yishakiye, akumva yamwica ngo ahigame abone uko asigarana bwa butunzi. Icyo ni icyaha. Nicyo kibyarira umuntu, iyo kimaze gukura muri we kimwica n'ubwenge, umuntu agasambana n'umwana we ngo yabonye ngo amubengutswe, ngo yabonye ngo bari bo bamurangiriza irari. Umuntu agahitamo kuba yakwica umugore we, ari wo wamubyariye abana, akabamuhekera akabonsa akamwica. Icyaha niyo ntwaro ya Satani, kandi urwitwazo niruveho rwo kuvuga ngo ni amoko, ngo ni indimi, ngo ni ukudahuza ibara ry'uruhu. Oya, none se abicana hari ubwo arabatandukanije amoko gusa? None se iyo umuntu yica uwo yabyaye ubwo baba batandukanije ubuhe bwoko? Kwaba ari bumwe kandi bakicana. Ni inzitwazo. Icyaha uwagishyigikira cyamukoresha ibidakwiriye. Arakoze cyane ndi mu bandi. Mu by'ukuri ku badukurikiye muri iki kiganiro, ndatekereza ko bari mu busesenguzi bagenda babona ibisubizo by'ibibazo bitandukanye. Dusanze neza ko intandaro y'icyabantu bapfana twakibonye. Icyo bapfa ni icyaha. Icyo cyaha kikagenderwaho, inzitwazo zikagenda ziba nyinshi. Rero dusa naberekeza aho turi buze gusoreza. Nagira ngo mbaze Sebutege, none Imana ni Alpha na Omega, yari yaragennye ko abantu baba umwe, nubwo bagira amabara menshi bagatura ahatandukanye,
bakagirana ubumwe n'umushyikirano. None icyaha Satani yarakizanye kibaremamwo amacakubiri, kibaremamwo inzangano, inzitwazo ziraza. Imana yaba yarateganije uwuhe muti wafasha abatuye isi? Urakoze cyane. Umuti watuma icyo bapfana kigaragara, icyo bapfa kikavaho, sibyo? Uwo muti ni Yesu. Amen. Umuti ni Yesu. Niwe washobora kutuvaniraho icyo dupfa hagasigara icyo dupfana gusa. Yesu yaje kugira ngo yunge abantu n'Imana, kandi iyo abantu bamaze kungwa n'Imana n'ubundi bungwa na bagenzi babo. Iyo abantu batandukanye n'Imana n'ubundi batandukana n'abandi. Ntabwo watandukana n'Imana ukeshaho iriya migisha yose batubwiye ngo umuntu utagira icyo ukesha ngo abe ari wuha agaciro. Icyatumye Yesu aza mu isi ko ari kugira ngo izo mbaraga, mbese ubwo burozi bwa Satani bwacengeye mu mitsi n'amaraso n'amagufa n'ubwenge bw'umuntu, areba ukuntu yabinyunyuzamo akoresheje imbaraga ye, hasigare wa muntu wubaha Imana kandi agakunda abandi. Buriya ishusho y'icyo umuntu yagombaga kuba cyo isa n'itazwi ku isi. Yesu nicyo yaje kwerekana. Yesu yakoze ibintu bibiri cyangwa bitatu, nibyo ndi buvugeho, maze ngerageze kugira ngo nkerekane muri makeya. Ntabwo wagishobora n'ibitabo biratubwira ngo bya Yesu wabivuga bwacya bukira, ahubwo ndavuga biki. Muri ibyo bikeya, icya mbere Yesu yazanye ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bwanditswe mu gitabo cya Luka igice cya 4:18. Iyo avuze ngo ni ubutumwa bwiza, ni uwo munyabyaha wari upfuye wishwe n'ubusa, aho upfa n'undi mupfuye izuru, aho hari ikindi kibyihishe inyuma, aho upfa n'undi mupfuye uruhu, kandi mu by'ukuri atari yo nsiriri. Ahubwo Yesu akaduha microscope ishobora kumenya ko burya icyo twapfuye ari igiki, ari icyaha. Cya cyaha kituvanamo. Iyo nkuru nziza yatuma umuntu ava muri iyo gereza, ubushake bw'umuntu bukabohorwa, akamenya kwanga ikibi agakunda icyiza. Ubwo nibwo Yesu yaje kwerekana. Arongera yerekana imico y'Imana kugira ngo atuvane mu gahato ka Satani. Yesu yagize ibikorwa byiza. Zansika z'agatanyamiryango zari, ariko wagiye gukiza. Yakijije atitaye ku bwoko bw'Abayuda n'ubwo k'umubiri aricyo gisekuru yakomokagamo, ariko baba n'abanyamahanga, abasirikari b'Abaroma, umugore w'Umunyakanani yaraje amusaba ubufasha. Yesu arabumuha, amukiriza umwana kandi arakira. Igihe ba Petero nk'Abayuda bavugaga ngo bari kudusakuriza ngo musezerere ngo agende, yaba ari umwana we wari umera batyo, ntabwo yari kubivuga, ahubwo yari kumwiriza hafi. Kari ak'ubwoko kari karimo, iyo ni tribalisme yari iri barimo. Yesu aramukiza, avuga ngo no mu Isirayeli nta kwizera kungana n'ukwe. Yesu aramukiza. Hari abantu bari barahawe akato ku burwayi b'ababembe, baririmbaga, bahoraga birirwa baririmba ngo ndahumanye. Umwe muri bo mu gice cya 8 cya Matayo amenya aho Yesu ari, yaramusanze aramubwira ngo wabishaka wabasha kunkiza. Yesu aramubwira ngo ndabishaka, agenze ute? Kira. Amukiza amahumane, amusubiza mu muryango. Yesu yagize ibikorwa byiza. Ibyiza yakoze ntabwo nagira uko mbirondora. Aho nusubiza ku bikorwa byiza yakoze, ni umugabo w'imyaka irenga 30. Yesu n'imbaraga atarigeze arwara, akabambwa, abantu bakamukubita imisumari ubwende, batasaze batanyoye, yajya kuva mu mwuka ngo data bababarire, tibazi icyo bakora. Umuntu muzima yayoberwa ko ari gufata ibuye agafata n'umusumari agakubita ku mubiri w'umuntu. Ibyo nibyerekana ko ariko yanga gupfa atabasabiye iki? Imbabazi. Rero bana b'Imana, Yesu yaje gushinga umuryango mushya tubonera muri we. Ibyo ndabisoma mu gitabo cyitwa Rengera Ubuzima, ni igitabo cya 7, tuyafite hano muri Hangana, tuyasome. Ni page ya 7. Bavuze ngo Kristo ntiyigeze yemera ibyo kuronda ubwenegihugu, amoko cyangwa se imyizerere y'abantu. Yazanywe no gusenya insika zose z'agatanyamiryango, ngo yerekane yuko impano y'impuhwe ze n'urukundo rwe ari nk'umucyo utagira urubibi, n'ibitonyanga bivomerera isi igahembuka. Kristo yashyizeho idini itarobanura amoko, ab'imbata n'ab'umudendezo,
bahujwe mu buvandimwe bushyitse, bose barareshya imbere y'Imana. Ngiyi idini yazanye Yesu. Iyo tumaze kwemera tukinjira muri iyo dini ye, tukamwinjiramo, tugasa nawe, tukamwumvira, tukagendera muri we, umuti wa mbere ubwenge ububonetse. Yesu kugira ngo anasenye n'izo nzika, ndasoma amasomo 3 gusa mbe ndangije. Ayo masomo ni Yohana igice cya 12:32. Yesu yaravuze ngo nimanikwa hejuru y'isi zireherezaho abantu bose. Uku kwireherezaho abantu bose nuko abantu bagomba kumwizera, bamusanga, noneho abamusanze bose akabakiza icyaha, bakabumwe muri we. Yesu yabambwe he? Abayuda bari barakoze cya kintu cya tribalisme, ngira ngo hari renze niyabuno, bari bayifite nyinshi cyane. Ariko Yesu amaze kugaragara agiye kubambwa kugira ngo abe umucunguzi wa bose, natwe turimo buriya abo tufatanije muri kino kiganiro, muvandimwe muyobozi, buriya twemeranye neza ko nta gisekuru cye bw'Isirayeli tugira. Mu gisekuru data wa naka ngo tugwe kuri Aburahamu, icyo gisekuru ntacyo. Ariko birangije Yesu aragenda ngo amanikwe inyuma y'urugo mu Baheburayo igice cya 13:12, abambwa inyuma y'urugo rwa rubiba b'Isirayeli bashyizeho batandukanya n'abandi. Aragenda abambwa inyuma yaho, abanyamahanga bahamusanga nk'umukiza wabo, abayuda bamena rwa ruzitiro bamusanga inyuma nk'umucunguzi wabo. Isomo rya nyuma ni Abefeso 2:14, ariko cyane ndibanda ku wa 18, maze ahasigaye dutange igitekerezo cyacu giheruka kuri iyi ngingo, kuko umuti buryo ubugoye, cyakora uyu muti ukiza abana w'inyoye. Umuti buriya kuba mu bitaro bizi kuvura cyane kandi bizi gutanga imiti, ariko ntuyirindwe n'ubundi ndiyagukiza. Haranditse ngo uwo niwe mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe ababiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya. Noneho umurongo wa 18, kuko ari we uduhesha uko turi amahara kubiri kwegera data wa twese turi mu mwuka umwe. Twari amahara kubiri, sinamahara kubiri gusa, n'amahara kwinshi. Ayo mahara kubiri ni ay'Ubuyuda n'Ubunyamahanga, ariko bije kuri twe ni amahara kwinshi. Natwe ntiduhuye, turi mu ducagagure twinshi. Abisirayeli nabo bari mwamoko, ariko duhuriye muri Yesu duhinduka umwe. Imana idufashije rero tukahumva, uwo mutisi kawugotomera yakira. Murakoze cyane. Ngira ngo twerekeza ku musozo nk'uko twari tumaze kubivuga. Reka ngaruke ku muvandimwe ndi mu bandi. Yesu koko ni umuti. Yarapfuye, arabambwa, arazuka ajya mu ijuru. Abakurikiyeho nyuma uwo muti bawunywa bate? Kandi Yesu yaramaze kujya mu ijuru. Murakoze cyane. Yesu umuti yasize awutanze, ariko agira n'abategeka bazakomeza kuwutanga, kuko yasize indwara itaravamo neza. Urabona ko n'ubu bigihari, n'ubu ngubu niyo iri kuvurwa. Burya n'ibi ngibi bigendereye kugira ngo abagifite iyo ndwara ikomeze ikire. Muri Yohana 17:18 haranditse ngo uko wantumye mu isi, ngo ni Yesu yaragusenga abwira se, nanjye niko nabatumye mu isi. Uvuga ngo icyo Imana yatumye Yesu ku isi nta nicyo Yesu yatumye abigishwa. Kandi mu by'ukuri Yesu ntiyabatumye gusa, ahubwo yabanje yanabavuga. Nabo bari barwaye indwara yo kurobanura. Mugenzi wanjye yabivuze, nka Petero yari afite ibyo robanura. Ushobora no gusoma ukumva utangaye, nk'iyo usomye hano muri kino gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 11 umurongo wa 19 aranditse ngo nuko batatanijwe n'akarengane gatewe n'ibya Stefano bagera i Foinike n'i Kupuro no mu Antiyokiya, ari nta wundi babwira ijambo ry'Imana keretse abayuda bonyine. Tekereza no kujya kubwiriza ukajya ubanza wakenguza ngo urebe mwene wanyu bari kubwiriza gusa, abandi ntibababwiriza. Urumva ko bari bagifite icyo kibazo, ariko bitewe nuko bari barahishuriwe ibanga bakamenya yuko igitandukanya abantu burya ari icyaha, byatumye inyigisho yabo ibi yo kwihana. Babwiriza abantu kwihana, bihana icyaha kugira ngo nikimara kuvamo noneho burya bazagire n'ubushobozi bwo kuba umwe. Ibi niko byabaye. Ngo hano hepfo haravuze ngo ariko bamwe muri abo b'i Kupuro n'ab'i Kurene bageze mu Antiyokiya bavugana n'Abagiriki, nabo bababwira ubutumwa bwiza bw'Umwami Yesu,
ukuboko k'umwami kuba kumwe nabo, abantu benshi barizera bahindukirira umwami. Mu by'ukuri ubutumwa bwa Yesu bwo gukiza cya cyaha bumaze kurenga urubibi rw'abayuda bugeze no mu banyamahanga, urusika ruridutse. Hano haranditse muri uyu murongo 26 haravuga ngo bamarayo umwaka wose baterana n'ab'itorero bigisha abantu benshi, kandi mu Antiyokiya niho abigishwa batangiriye kwitwa ba Kristo. Burya n'izina ubukristo ryazanywe nuko urusika rutandukanye abayuda n'abagiriki rwaridutse. Bamaze kugira ubumwe, babona umugiriki n'umuroma n'umuyuda bari mu giterane kimwe, bari gusangira imyambaro, umwe ari kuyitiza undi. Ati ubu ubuhe bwoko ko atari abayuda, ntibaba abagiriki, ntibaba abaroma, abandi n'abaki. Abandi bati naba wa mugabo witwa Kristo wigishije ubumwe, agasenya za nsika zitanye imiryango bakababana. Ubwo rero bageze aho banakomeza no kumukwirakwiza kugeza ubwo Petero yagiye no kwa Koroneliyo. Byanditswe mu Byakozwe mu gice cya 10. Hari umurongo ntareka gusoma mwiza. Petero yari amaze kugerayo akabona Koroneliyo uburyo yubaha Imana n'uburyo amwakiriye n'uburyo akeneye ko amubwira ijambo ry'Imana. Yaravuze yumiwe, atangaye bitewe n'uwo musemburo uburyo waramwononye. Byanditswe mu Byakozwe n'Intumwa 10 umurongo 34. Petero ategura amagambo ati, "Nukuri menye yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera." Ubwo rero urabona ko mu by'ukuri nabo uwo muti bakomeje kuwugabura, itorero rirasagamba, nani turasabwa kuwumva. Kandi twe kugira ngo ububurozi Satani yinjije ni buto bw'amoko n'ivangura rishingiye ku mabara cyangwa ku turere, kuko na ba Petero bamaze imyaka 3 bari kumwe na Yesu, ariko bavura igitondo n'ikigoroba, ariko ubwo burozi bwaranze kuvamo. Ariko igihe cyarageze birashira, barakira. Burya kunywa umuti birakiza. Arakoze. Ndi mu bandi twerekeza ku musozo. Birumvikana ko Yesu yaje ari umuti, kandi awuha abigishwa be, arabatoza, bawujyana mu isi. Bibanza kugorana, ariko mu by'ukuri abayuda, abagiriki, abaskuti binjira mu itorero, bahuza umutima n'inama. Ariko muri iki gihe cyacu cya none, nubwo abakristo ari ibihumbi n'amagana na za miliyoni, ariko ya makimbirane, kwa kurondana, bya bindi by'amoko, ibyo bapfa birahari. Ese muri iki gihe cyacu, tureke mu gihe cya Yesu n'intumwa ze, muri iki gihe cyacu cya none umuti, icyakomeza kuba umuti kugira ngo tuwunywe, ndagira ngo Benoit watubwira icyakorwa muri iki gihe, cyangwa icy'Imana iteganirije iyi minsi ya nyuma, kugira ngo abantu bamenye icyo bapfana, nibarangiza ibyo bapfa bamwe wa muti abandi banyoyeho. Murakoze. Nk'uko tumaze kubibona, bagenzi bacu batubwiye umuti mwiza rwose ari wo Yesu Kristo. Reka tubwire abadukurikiye ko ubutumwa bwiza burya ari we Yesu. Burya ubutumwa bwiza bwavuzwe buzigishwa mbere y'uko Yesu aza ni we Yesu Kristo. Muri Mika igice cyaho cya 5 umurongo waho ni wa 6, muri izi Bibiliya z'9 ahandi ni wa 7, haranditse ngo abarokotse ba Yakobo bazaba mu moko menshi, babere nk'ikime kivuye ku Uwiteka, cyangwa nk'imvura y'urujojo igwa mu byatsi, bitagomba kurindira umuntu habe no gutegereza abantu. Ubutumwa bwiza buheruka ntabwo bufite imipaka. Ubisomye mu Byahishuwe 14 umurongo wa 6 haratubwira hati, "Nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose." Uyu muti w'ubutumwa bwiza ukenewe n'abera n'abirabura, abakire n'abakene, abakomeye n'aboroheje, amoko yose, imiryango yose n'inzego zose bakeneye uyu muti. Ubu butumwa bwiza rero nibwo butera abantu kuba mu mahanga yose, mu moko yose,
hazaboneka abasigaye ba Yakobo. Urumva bitiriwe Yakobo. Yakobo ari we Isirayeli, kandi Isirayeli ntabwo ari we wakomotsweho n'abirabura, ariko mu by'umwuka niho herekejwe. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo wakiriye Yesu ukakira ubutumwa bwiza, hari igikorwa muri wowe. Ni igiki rero? Mu gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wa 6, ku rupapuro rwaho ni urwa 11, dore umuti Imana yateganije. Haranditse ngo umurimo ukomeye ugomba gukorwa mu gushyira ukuri k'ubutumwa bwiza imbere y'abantu. Ubu ni uburyo Imana yateganyije bwo gukumira umuvumba wo kononekara. Nibwo buryo bwo kugarura ishusho y'Imana mu muntu. Ni umuti w'amacakubiri yamaze kuba gikwira. Ni imbaraga yegeranya abantu ikanabunga. Ubutumwa bwiza buheruka bwa marayika wa 3 ni ubutumwa bugomba gukora ibintu bine mu muntu, bukumira umuvumba wo kononekara. Twamaze kumva uko icyaha cyononye imiryango, amadini, kikonona ibihugu, n'uyu munsi aho kitugeze harakomeye. Ni ubutumwa bugarura ishusho y'Imana mu muntu, akongera agasa n'Imana hatariho itandukaniro ry'amoko, imiryango n'ibihugu. Ni ubutumwa bwongera kuba umuti w'amacakubiri yamaze kuba gikwira. Ubwo no mu myizerere hariho kwizera kumwe mu ijambo ry'Imana. Ni ubutumwa bwongera kwegeranya abantu, umuntu wese akamenya ko akeneye mugenzi we. Noneho mu kugarura ishusho y'Imana mu muntu, umuntu wese yiga kumvira Imana. Ubwo ivugurura ni ukugarura ishusho y'Imana mu muntu. Ubugorozi ni ukongera gusubiza umuntu mu mahame ya Bibiliya. Noneho umuntu wese akamenya ko twaremwe n'Imana imwe, ducungurwa na Yesu umwe, ijuru tuzajyamo ni rimwe, twese dusabwa kumvira Imana, kandi nta muntu wiremye, twese tuzasoreza mu gupfa. Icyakora hirya hari ubugingo buhoraho Imana yateguriye abayizera. Ubwo umuntu wamenye ko azajya mu ijuru n'undi wamenye ko azarijyamo ntabwo bahangana. Uwamaze kumenya ko umwanzi w'umuntu n'Imana ari Satani, akaba yiyemeje kurwanya Satani no gukunda Imana, aba bantu ntibahangana. Niyo mpamvu rero ibyo biritura insika z'amoko mu bihugu byacu by'abirabura. Ubwo naho havutsemo amoko. Umwe ati ndi umuhundi, undi ati ndi umunyanga. Aho ni muri Kongo. Wagera mu bihugu by'u Burundi n'u Rwanda ukumva ngo abahutu, abatutsi, abatwa. Iyo yari politike ya Satani, kugira ngo abantu bavangurane kandi bose Imana yabo ari imwe. Mu butumwa buheruka rero, abantu ari abazungu n'abirabura, ari abakire n'abakene, ari abakomeye n'aboroheje, bagomba guhurira ku Mana imwe. Uyu ni wo muti Imana yatanze. Mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe, umuzingo wa 2, hatubwira ko ibyo byose bigomba kugerwaho muri uyu murimo ukomeye uheruka. Mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe, umuzingo wa 2, urupapuro rwa 544, byarahanuwe ngo insika zubatswe z'amacakubiri no kurobanura gushingiye no ku ruhu zizahirima ubwo umwuka nyakuri w'ivugabutumwa uzacengera mu mutima w'umuntu. Ubunyirandabizi burayoyoka imbere y'urukundo rw'Imana. Insika za gatanyamiryango zubatswe hagati y'abera n'abirabura. Izo nsika zubatswe no kwigira nyirandabizi zizahirima nk'inkike z'i Yeriko, igihe abakristo bazumvira ijambo ry'Imana, bakayoborwa no gukunda umuremyi wabo kuruta byose, kandi bagakunda mugenzi wabo urukundo rutagira umupaka. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu wimitse ihame ry'urukundo muri we aba yakira ishusho y'Imana. Umuntu wemeye kugira umwuka wo kubwiriza ubutumwa, ntabwo wasabira umuntu ngo umuzungu azajye mu ijuru, umwirabura ajye kwa Satani. Ntiwahangara. Ikindi rero iyo dusenga dutangira ngo Data wa twese. Rero umutima Imana yageneye isi ni ubutumwa bwiza buheruka, ivugurura n'ubugorozi, kandi uyu munsi ababwakiriye ntabwo barobanura amoko, ntibarobanura ibihugu, kuko bugomba kujya mu moko yose. Arakoze cyane. Reka tujye ku musozo. Mu by'ukuri
iki kiganiro ku bagikurikiye n'abazagikurikira, tubonye ko abantu bafite icyo bapfana gikomeye ni abavandimwe. Ndetse umuvandimwe atweretse ko no mu gitabo cy'ubugingo izina ry'umuzungu n'umwirabura arakurikiranye mu gitabo cy'ubugingo kuko bazabana mu ijuru rimwe. Tubonye ko icyo dupfa burya ni icyaha, ibindi ni inzitwazo. None wabayeho kwihana umuntu akiyunga n'Imana, ubuvandimwe burasagamba. Tubonye nanone ko umuti Imana yagennye ari ubutumwa bwiza bunyuriye muri Yesu, bwabwirijwe n'intumwa, bukwiriye kubwirizwa muri iki gihe, bukaba ubutumwa bukiza bw'ivugurura n'ubugorozi. Rero mbere ko tujya ku musozo, twasaba ko nibura buri wese yafata umunota umwe akagira ijambo yagenera abadukurikiye, nyuma yaho hakabaho gusenga no kwiragiza Imana. Reka duhere kuri Sebutege afata uwo munota. Ni ubuhe butumwa, n'irihe jambo wabwira abakurikiye iki kiganiro n'abazakomeza kugikurikira? Urakoze cyane. Ubutumwa mbaha n'ubu mu ijuru nta moko azabayo. Icyakora mu ijuru habaye imiryango, tuzinjirayo turi imiryango, kandi gukomoka mu muryango wa naka si icyaha. Ibyahishuwe igice cya 21 hatubwira abantu ko bazinjira mu ijuru atari amoko, ahubwo azaba ari imiryango y'abacunguwe. Muri iyo icyo nabahamagarira abana b'Imana, ikintu bakora gikomeye cyane ni iki. Mu rwa mbere rwa Petero igice cya 2:9 kugira ngo nsoze, haranditse ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abandi Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe yabahamagaye. Hepfo ku murongo wa 10 yavuze ngo kera ntimwari ubwoko. Impamvu aya yose Imana yasimplifiye, iyavanyeho nta yafite akamaro. Kandi koko niba ubwoko akamaro kabwo ari ugutuma ukunda abo muvindimwe gusa no kwanga abandi, ubwo ntacyo bumaze. Ariko ubwo turi ab'Imana nabo ku isi bose akaba ari abavandimwe bacu, reka twinjire mu idini ya Kristo, tugire ubwoko bwa Yesu, turengere icyiza, twange ikibi, duhereye ku kiturimo kugeza mu kiri mu bandi. Imana bahumugisha. Murakoze cyane. Ngaho ndi mu bandi. Murakoze cyane. Icyo nabwira abantu badukurikiye nuko twese, icyo nababwira kandi nkibasabira, nuko twamenya ko umwanzi dufite ari Satani n'icyaha. Ibyo bikadutera kwanga Satani, tukanga n'ibyo yadutera by'amacakubiri, ahubwo tugakunda ukuri. Buriya ntibizigera bibaho ko abantu bashobora gukira icyaha badakunze ukuri kw'Imana. Biranditswe muri Yohana 17:17 havuga ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Uko kuri nitukwimika mu mitima yacu, tuzasinda icyaha. Imyizerere waba ufite yose, aho waba usenge, uko waba umeze kose, uramutse urobanura amoko, ntaje umuntu yaba ari kujyamo. Ntaje waba uri kujyamo urobanuye abo mudahuje ibara ry'uruhu, ukarobanura amoko, ukarobanura abantu uko bakize wowe ukennye, cyangwa nuko bakennye wowe ukize, byaba ari ibitekerezo bigufi byazageza umuntu mu irimbukiro. Ibyo nibyo nabasabira kugira ngo tubikizwe. Ubwo ni wewe wazarimbuka abandi bakarijyamo rwose. Ngaho mwene data Benoit ari nawe uza kudusoreza mu buryo bw'isengesho, nawe ubutumwa baha abakuriye ikiganiro babubagezaho. Murakoze. Ubutumwa natanga ni ukubwira abantu uyu murongo wo mu Bagalatiya 3:26 ngo mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu. Niba twizera Kristo Yesu by'ukuri, twese papa n'umwe ni Imana. Hanyuma ibyo waba urusha abandi, ushobora kuba ubarusha amashuri, jya ubahugura. Ubarusha akazi, jya ubazirikana, nubasagurira nawe ku mushahara wunganira abatagafite. Ubarusha ubutunzi, jya ufasha abakene. Ubarusha kwamamara, jya ubaha agaciro. Mbese niba ari wowe ushinzwe kubakemurira ibibazo, uri umuganga, uri umuyobozi, nawe jya ubitaho. Yewe niba uri n'umugabo, witegekesha igitugu, ibyo urusha abandi byiguteranya nabo, ahubwo wiyumvemo ko ari umwenda ufitiye abandi. Rero ndarekeye umuntu wese kwizera Yesu no kwakira ubutumwa bwiza. Murakoze cyane abadukurikiye. Rero naha dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Gusa icyo twabararikira
ni ugukomeza gukurikira ibiganiro by'ijambo ry'Imana mugezwaho n'abagorozi. Nakagaruka tuzakomeza tubategurire n'ibindi uko Imana izadushoboza, kandi n'ibindi byatambutse ibirebana no gusenyera Satani mu muryango, imiganda yubaka umuryango mwiza, intambara y'abasigaye na Babuloni. Hari ibiganiro byatambutse bisobanura ubutumwa bwiza, bisobanurira abantu kuri. Muzakomeze mubikurikirane, kandi n'ibindi bizaza. Imana ibaho umugisha. Reka noneho dusabe mwene data Benoit ko yadushyira mu maboko y'Imana tugasoza. Murakoze. Dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye ineza yawe, waturemye ku bushake bwawe, uturema dusa nawe, kandi uduha amahirwe yo kubona umucunguzi udupfira. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Waduhaye ubutumwa bwiza butumenyesha ibyo, duhe kubyizera no kubikomereramo. Umuntu wese wumvise iri jambo ryawe, umuhe umugisha wo kukwakira mu mutima, kandi iyi si iteraganwa n'umwanzi kubw'icyaha yayizanyemo, uyivurishe ukuri kwawe gukiza. Abantu baryana ubahe kunganirana, ahari amacakubiri uhazana ubumwe, ahari umuvurungano uhazana amahoro, kandi ahari umuruho uhazana ikiruhuko. Tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, buwembura imitima yari yarabye, bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, ivugurura iyo rigeze mu mitima, biga ibyaha byari byibasiye umuntu, ubwo imibereho igahinduka misha, hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.